Petera. Bibiliya iravuga ngo ahagarara hejuru y'igituro, ategeka abakimushyizeho. Imana itegetse abakuroze nk'uko yategetse intare zari zasamiye Daniyeli bamuteretse mu rwobo, ngo marayika zibumba iminwa, aravuga ati: "Ni ukuri uyu we ni icyitonderwa, mwageze kuri benshi, ariko uyu we ntasanzwe." Imana ihimbazwe. Hari ibintu Imana ije gutegeka. Itegetse abakurogaga, itegetse abakuvumye, itegetse ibyo bigeragezo, itegetse inyatsi zikuriho, itegetse indwara yari ikuriho, itegetse amarira wagendanaga. Imana ihimbazwe. Nyemerera uhereze Yesu icyubahiro. Muntu ufashijwe, muntu wumva ko hari ibintu Imana itegetse, wakoraga ntibikunde, aho wakoreraga abandi bakagusiga mu iterambere, ugakora ntucyure amaronko, ariko Imana irategetse uwo munaniro w'ubusa utahana wakoze nk'abandi. Yesu yawubonye. Erosita wire disitayini mora. Niyo mpamvu ahakandagiye kuza kubitegeka kugira ngo bive mu buzima bwawe. Ngo nuko ategeka abari bamwishimye hejuru, bavuga bati: "Ko bagendanye akaba yapfuye?" Ngo arababwira ngo: "Nimumukureho icyo gitare mwamuteretseho." Umunsi Imana yagutabaye, abakuvuze bazagufasha gushima. Niko umuhanzi yavuze ngo: "Umunsi Imana yakwibutsa aho utuye bazabimenya, umunsi Imana yakwibutsa uwakwangaga azagukunda, abakwitaga igishwi bahindukire basubiranemo, umwe ati: 'Si njye wabivuze,' undi ati: 'Si njye wabikoze,' maze bagusaba imbabazi, kuko Imana izaba yakwibutse kumugaragara izuba riva." Haleluya! Imana ikwibutse ku mugaragaro. Iyo ishuri urimo, iyo ikigeragezo urimo kitari icy'igihano, mwibukije ko kiza gihetse imigisha. Ikigeragezo kitari icy'igihano, ikigeragezo kitari icy'igihano kiza gihetse umugisha. Imana ihimbazwe. Ngo ategeka abamushyizeho igitare, arababwira ngo: "Nimukimukureho." Ngo nuko Yesu aravuga ngo: "Nsanzwe Data nzi kunyumva, ariko ubikore kubw'abangose." Impamvu yabanje gusenga akavuga ngo bikore kubw'abangose, yagira ngo abanze ahishurire abamwibeshyagaho ko ari Imana, yagira ngo ababwire ko yatumwe, kuko bamwibeshyagaho bakagira ngo ni umuntu nk'abandi. Imana ishimwe. Ngo babirindura igitare. Ijambo yavuze, yaravuze ngo: "Razaro, sohoka." Beniza wire disitayini mayi. Aravuga ngo: "Razaro, sohoka." Ngo nuko Razaro arasohoka, baramuhambura. Hari uruzingo Imana igukuyeho, hari karande Imana igukijije, hari inyatsi Yesu avanye ku buzima bwawe. Twabonye Imana iruhura, twabonye Imana imara umubabaro, twabonye Imana imara inzara, ihanganira ibihurimo. Yesu ategetse abo kuza kugukuraho igitare. Imana irategetse. Hari abo Imana iguhuje nabo bagomba kuza kubirindura igitare, igitare kikakuvaho, hanyuma ukaririmba intsinzi nk'abandi. Bibiliya yatubwiye ngo Yesu aravuga ngo: "Bikore kubw'abangose." Hari abantu bari bakugose, bavugaga bati: "Mbese uriya azagera kuki? N'ubundi ni uwo kudusaba, ni uwo gucumbika, ni uwo kurya yahawe." Ariko Yesu arabitegetse, akoze kubw'abakugose. Imana ihimbazwe. Uyu munsi wa none uhereza Imana icyubahiro, ubwira Imana ngo: "Mana, nari narashyizweho igitare, bari barakimbirinduriyeho, ariko urategetse kugira ngo iki gitare kimveho. Ushimwe kuko ubikoze abanzi banjye bareba, ushimwe kuko ubikoze uwamvuze agihari, ushimwe kuko ubikoze uwansohoye mu nzu agihari, ushimwe kuko ubikoze uwansohoye mu murimo agihari." Imana ishyirwe hejuru. Yesu arabikoze. Yesu yavuganye nanjye, arambwira ngo nkubwire ngo ntabwo akangwa n'ibinuka, kubera ko abantu bari bavuze bati: "Razaro aranuka, nta kintu n'ubundi yakora." Niyo mpamvu yasiriye gatatu, ku munsi wa kane akajyayo. Kwari ukugira ngo akore icyumutse gitandukanye n'uko abantu babyibwiraga. Yesu agutabare. Mbese wari uri mu bihe bigoye, wari ufite umubabaro n'agahinda, wari ufite uburwayi, wari utinze mu bitaro, wari utinze mu madeni, wari utinze mu bukobwa, wari utinze mu kubura urubyaro, Yesu agukuyeho icyo gitare cyari kikuriho. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Zamura kwizera kwawe. Ndagira ngo dusenge nta desita wire bofa enigrere. Ndagira ngo dusenge Imana, hanyuma icyo gitare cyamaze kugukurwaho. Icyo usabwa ni ukwizera, hanyuma ukinjira mu mugisha wawe, abantu bakagufasha gushima. Turagushimye Mana yacu, uri Imana y'inyangamugayo, uri Imana twabonye tunaniwe, uri Imana twabonye turushye, uri Imana twabonye abantu baturetse, uri Imana twabonye batuvuga nabi. Urangije. Uhimbazwe, Mwami. Ijambo.